Gikingiye neza. Reka nze nshake wa mukarani wanjye muhamagare aze ubundi akinjyanire, akingereza aho mbigurisha. Evamani we, Evamani! Karame. Ngwino nguhe ikiraka. Aha n'ubundi nari ngabwe nizanye. Banguka, banguka, hano hari nizanye ikiraka. Ariko sinzi ahantu nari ngiye. Ariko ibi bitoki se? Dore ni Komera, iki kiraka. Komera. Komera. Mabuja. Komera. Iki Nyiramwe. gitoki cyanjye ni kugira ngo ukingereze mu isoko, kugira ngo ukinjyanire, ukingereze mu Gasayo. Mu Gasayo? Si ubundi ubu kiracyangana nka bya bindi wazanaga se ubushize? Kikombana cyaba ari kinini, nyiramwe. Kiraremereye cyane se? Mabuja, mabuja, kandi wamaguru agongera. Ndagongera se? Uragongera pe, uragongera. Abantu mubwira muze mu ubuse ndagongera. Uri kubona aya iki gitoki gitangana na bya bindi? Ago wamaguru agongera pe, tutagiye mu bindi, ago wamaguru agongera. Uri kumva ndagongera? Uragongera. Yandi kubona ntayo mfite, ndaguha yandi bisanzwe. Ariko se wewe? Iyo bisanzwe, ariko urabizi incakara nyitwarira angahe? None iyi ngiyi wagira ngo ni fiya, iyi ni fiya. Ni ukuri iyi ngiyi irenze incakara pe. Ubwo uri kubona utagitora? Ah, reba metero gifite kuva hano ukagera hariya. Iki gitoki ngewe wakinkorera? Se wowe ntufite imbaraga? Ndetse tuvugishe ukuri, ejo sinzakora n'uyu munsi. Ngomba gukoresha iz'uyu munsi, n'ejo nkazabona izindi nzakoresha ngiye gushaka ibindi byo kurya, sibyo? Ubwo ndi kumva ushobora kuba Ngiye buriya mu kukunaniza se? Mu mufuka wawe hari ukuntu bimeze. Ubundi iteka ryose iyo nguhaye ikiraka ufite inzara nibwo nkorera neza. Ariko mfite inzara? Ariko Uzajya kubera unega inzara buri gihe cyose. Mu mufuka ndi kubona hameze neza, niyo mpamvu ikiraka cyanjye cyanze. Reka njye mpamagara. Neza uzajya umpa. Oya, ahubwo reka nkwereke, nkugire inama, sibyo? Hamagara umukiriya aze akigurire hano, ariwe twiyumvikanira, sibyo? N'ubundi abantu bo mu cyaro muragoranaga, ntabwo ari iby'uyu munsi pe. Dusanzwe tugorana kuko uri uwo mu cyaro, ariko noneho umunyakigali iyo akigezeho, ibaze ngo heragayo ibitoki i Kigali birera, ntabyo bagiraga. Ntabyo bagira. Ntabyo bagiraga, nawe wihagarareho. Ni nayo mpamvu ndi buguce amafaranga menshi nanjye, kuko nawe nukimugurisha uramuhenda, sibyo? Niko bimeze. Wowe umuca amafaranga, nanjye ndamuca yo kukigeza ku modoka, urumva? Alo, Honorine, Honorine. Karame. Hano masiteye igitoki, ndi kugira ngo uze ukingurire. Iyo mari ni ntazibuze, mubwira yikorere duhurire mu nzira. Ni incakara nziza kandi nini, umukarani wanjye yamunaniye. Ngwino uhagere uyirebe. Oya, niyikorere duhura, ndi kure cyane. Ntabwo ibyo nabibasha. Yabyanze, yabyanze, ihangane uze. Ziki. None reka nze ndebe. Ariko nizere ko wazanye imari nziza. Irashyushye, irashyushye. Imeze nayo ndi wanzanye ubusize. Reka turindire. Uyamuce. Yaje, reka turindire, yaje. Mwiriwe. Komera, Honorine. Kome, nizere ko noneho wanzaniye incakara nziza. Mama, Ifite amaberera. Incakara amabere. yaje, ni incakara irenze ya yindi. Iyo noneho ndayigura barama ngahe? Tuvugane. Iyi ncakara uzi amafaranga uri bumpe? Urampa 50,000. 50? 50. Yego. Njye ndi kumva se incakara. Sinabyivangamo. Babaye hariho. Aya. Ntabwo ndagusubiza inyuma 50 cyane. ariko utagira ngo n'ay'umukarani araba arimo. Yego Ariko se. 50 Oya. ni ayanjye gusa. Ay'umukarani turayabara Karani nyuma, uramwishyura. nyikugereze ku modoka. Ndamwishyurira. Ntabwo wamwishyuye se? Ntabwo Nta kibazo, ibyo biroroshye. Ndaguha 30,000. Oya, Incakara ndabona ari nziza Oya, rwose. Muciririkanwe neza, ntaguhenda. Kikoze ntaguhenze, usanzwe uri umukiriya wanjye. Ndi kubona Kanumve. rwose. Kanumve. Irimo pe, irimo. Irimo. Kanumve. Irimo, irimo, wayibonye? Izo natwaye. Iyi ni incakara yawe. Izo natwaye zombi. Iyi ni incakara. Iyi niyo yo. Abanyakigali barajya bareka bagiraga amaboko. Nk'abantu dusanzwe tugurira, nawe umukiriya wanjye, naba mfite byiza, naba mfite ibiburangurira. Ariko Irimo nyiramwe, 45,000. 45? Yego. Nyiramwe, tuvugishe ukuri. Yego. Ubu iyi ncakara wayigondera ukayitekera iwawe? Ahaha, mwana we, Cyane, incakara reka. si ubu nayirya. Reka ndamubwire. Umva, akeza kose ni Mva ak'ikigali. mabuja. Yego. Ni 40,000 nta kibazo, kanze nyakoherereza kuri phone, nta kibazo. Nta kibazo, yanyishyura. Yanyishyura. Ay'ubukarani. Wayabonye se? Iya, Ay'ubukarani, nayabonye, ay'ubukarani. nahise nyibona. Aho karani ugiye kuntwaza. Tugere hariya aho urashira, ndakwishyura, nta kibazo, ndakwishyura. Nyine urampa angahe ay'ubukarani? Ushaka angahe se ubundi? Urampa bitatu. Kari hafi se noneho ko natagiye gasoko? Ibyo bya hafi wibibara. Wibibara ngo ibya hafi, kuko niko kazi nateguye. Nta kibazo, ikorere tugende. Bitatu. Ikorere tugende, ndakwishyura, nta kibazo. Banzima yanjye wowe. Aho nyumvira, aho nyumvira. Neze kumpagarika hano nubwo mbonye akazi kuri uyu, wowe ntabwo ugomba kunyishyura. None umukiriya wanjye sinamwihamagare saje kwifatira imari hano mu rugo? Njyewe urampa bitanu, wampa bibiri. Ngo tugende uyingerese nk'uko twari dusanzwe tubikorana, urabyanga. Urambwira ngo ninihamagarire ngo umukiriya ngo azajye. Kumuhamagara no kumpemba biratandukanye. None kuki umpembesha kabiri? Njye oya na oya, nkubwiye ngo umpembe kangahe? Ko nkubwiye ngo umpembe rimwe. Njyewe kumuhamagara no kumpemba biratandukanye. Ukongera ugahembesha n'umukiriya kandi yiyiziye. None se ubwo n'uburyarya. Reka nkubwire nyine niba bikora. Reka tubivuge neza. Urantwaza mpamagare. Umva kugutwaza ndagutwaza. Tugende rero. Urampa amafaranga. Umva ikintu tugiye kumvikanamo. Urumva? Njyewe ni urayama ntuyama. Ntabwo unyishyura wowe. Neza wayica amabere. Wayigabanya. Ntabwo nkwishyura ibyanjye n'umukiriya. Ayawe urayabonye. Ayawe urayabonye. Ndayabonye. Ikorere turivugana nta kibazo. Ikorere turavugana. Urampa bitatu. Ikorere. Ikorere ni hano haraguru gatoya tugende. Ikorere. Uravugana na mawe. Ikorere tugende nta kibazo. Ndaza kuza. Ikorere tugende. Hari akantu nenda gukora. Ikorere. Ikorere tugende. Ubwo uragiye nyine utanyishyuye. Ikorere ibyanjye nabirangije nabishoboye. Ikorere. Ikorere ushaka ndagukorera se? Si ugiye utanyishyuye. Ikorere. Njye twarangizanyije. Ngenda rero hohoha. Nagiye. Njyewe ndishyuye. Nigende tugende. Ntabwo bitatu gusa ntibuyemera. Ikorere tugende ariko. Ntabwo bitatu gusa ntibuyemera ariko. Ikorere. Ntabwo bitatu gusa nayemera. Ikorere. Ntabwo bitatu gusa. Wumve icyakarayo kandi ntabwo bitatu gusa nayemera. Ikorere kandi nyamagara undi mukarayo. Nubahamagara. Yari afite igitoki mba mu karayi hano abanza yananiza ibiki aranga. Ikorere igitoki twigendere ndakwishyura. Urama ngahe se? Ndabwira nta kibazo. Kira 2500 basi kandi ngenda gitwara kitari mu mufuka. Ikorere tugende. Kitari mu mufuka. Bagikuyemo. Nta kibazo. Igitoki ko bakiziritse cyane ra. Mvanayo ni ingogo, iyi ni imari ndaguze. Ase kanze ngwereke ubundi. Amafaranga manzi yanyereze kuri phone. Muri manzi yohereze. Asobanza twikore tukagera. Oya manzi yohereze nge mite mikoro. Na ajya nimero yawe ni kangahe? 079. Yego. 483. 760. Yego. Ah, gagezeho ndabibona. Sawa. Ikorere. Hambo. Iki nicyo gitoki se mwavuga.